cyagihe rero muri cya gitondo kwa John ewana bari gusakuza mama wiwe papa wiwe bose bahageze baje kumushaka, ariko bamusanze mu rugo nyine bamusanga mu rugo, ahubwo nyine bari kwishimira ukuntu nyine we John yabashije kwirukana Isabelle akamuvana mu rugo. Mama we ari kuvuga ati mwana wanjye uri umuntu w'umugabo wakoze igikorwa cya kigabo, wakoze ewana igikorwa cy'ubutwari nyine, kuba wavanye ririya shyano hano, kuba wavanye ruriya mugore wawe utabyara hano ewana. Yarangiza ahangaha numvaga ngeze habi, numvaga njye naza nkamwirukanira ati cyo ngukundira mwana wanjye uranyumvura iki kiriya cy'umuna cyawe kitwaye me kiba ngo sinzi ibintu bibajya barakiroze, ati sinzi ibintu kiba kirimo. Mu gihe rero bari aho ngaho bumvisha umuntu ukomanga, bagiye kureba bare nyine mama we bakijya gukingura abona ni wa mukobwa Isabelle. Aravuga ati wowe kandi nanone ugarutse hano kumara iki? Ati ntabwo winjira hano, ntabwo uhinjira, ntabwo ibyo byo biri bukunde, ntabwo uri kwinjira hano. Ubwo rero mu gihe akiri mama we akiri kumubwira ati ntabwo winjira hano, yagiye kubona na Aime amuje inyuma. Aime niwe wari wagiye kumuzana, araza aravuga ati bamari ndashaka ko dutuza, ndashaka ko twicara tukabanza tugatuza tukagira ibintu tuvuga naho bimwe na bimwe tukagira ibintu dukemura byanga binoga. Ubwo rero barinjiye nyine, mama we yaravuze ati ngaho mwinjire ntari bi. Baraza barinjira, aravuga ati ariko mugire vuba muvuge no mudamu atari hano, ntabwo nshaka kongera kumubona hano. Ati kandi niko bimeze. Noneho mu gihe bakiri aho ngaho John wese avuga ati ariko aka ni agasuzuguro ngezeho kuba murumuna wanjye, njye niba nirukaniye umugore wanjye nkamwirukana mu rugo rwanjye, nkamwirukana mbishaka, wowe urinde wo kumugarura mu rugo rwanjye. Ibi bintu ntabwo mba mbyumva, mba numva ari n'agasuzuguro kanarenze. Ariko papa umundorera bino bintu, umundorera aka gasuzuguro. Noneho papa we aramubwira ati wakwihanganye tukabanza tukumva ikintu yamuzaniye se, tukabanza tukumva ukuntu bimeze, ukareka kubanza gusana. Ati nyine uko byagenda kose uriya wenda ashobora kuba ari umugore wavuye hanze, ariko uyu nguyu ni murumuna wawe, reka tubanze tumwumve. Mwese muri abana banjye, ntabwo nkwiye gufata uruhande rumwe ngo mfate uruhande runuru, buri wese afite ibyo avuga byumvikana, reka rero tubanze tumwumve. Yego n'umugore wawe ni nawe ukwiye gukontorora iby'urugo rwawe, ariko reka nawe tubanze twumve nawe ikimuvamo. Noneho mama agahita avuga ngo bwase narogotwe vuba, ariko ngewe uno mugore ntawe nshaka hano, uno mugore ntabwo mushaka muri ino nzu. Noneho Aime akahita avuga ati mama wamushaka utamushaka, uyu ni umugore wa hano, ahubwo we afite uburenganzira bwo gusohora, cyane ko 1/2 cy'iyi mitungo, 1/2 cy'ibi bintu byose murimo hano ni ibyiwe. Rero afite uburenganzira bwo kubwira ngo wowe ahubwo muvire mu rugo. Wenda nuko mwagize amahirwe akaba ari umuntu witonda, akaba ari umuntu udashaka gushyogozanya nawe, ariko uko byagenda kose yasezeranye ivangamutungo na mukuru wanjye. Ubwo rero we niwe ufite uburenganzira bwo kuvugira ngo sohoka hano, kandi agusohoye nta n'ikintu wavuga, nta n'icyo wanaburana hano. Rero nimukajye mubona umuntu acecetse, umuntu adashaka kuvuga, ngo muze mumwogereho uburimiro, mutobe mumukorere ibyo shaka. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu mwakwiye gukora. Hakumuma nk'umuntu nizera, nk'umuntu wabyaye, nk'umuntu mbasha guha icyubahiro, nk'umuntu wakampaye nyine nk'imirongo ngenderwa, wakangiriye inama. Ibi bintu ubundi nta nubwo numva ko ari uri kubikora, nta nubwo numva ko na papa bagushyigikiye. Noneho mukagira n'iki kiguryi ngo ni mukuru wanjye kiba utamenya ibintu kiba kirimo, icyuzi inama yoga n'ibiki byose. Umukuru we nawe ahita avuga ati mbabarira, ntunzamurire isukari, ntumvugeho gatoya tudaserera, ntagutura agahinda ko kuba narabuze umwana wawe wanjye, nta ibyo bintu mbabarira nabigutura. Aime agahita avuga ati ariko ntukumve ko ari wowe wabuze umwana wawe wenyine, n'uyu nguyu Isabelle yabuze umwana wawe, nanjye nabuze umwana wanjye, ni nkaho nabuze umwana wanjye, ndetse na mama hano na papa bose babuze, buri bose yabuze hano, uri hano yafite umuntu yabuze. Rero ntabwo wagakwiye kuvuga gutyo, twese turi hano kuko twabuze uwo mwana, twabuze umwe mu muryango wacu. Rero ntabwo nta n'umwe wishimiye kuba yaramubuze, ariko nagiye ngo nyine ntabwo twanganya agahinda wenda kuko warise, ariko nanone nawe uri kwiyibagiza ko Isabelle hano yari nyina yari yaragerageje kuba yaramutwise, yari yaragerageje kumugipinga ayo mezi, nubwo wenda bitakunze, ariko yari yaragerageje. Basi we kuki utamwumva? Noneho papa warababwiye ati
ati muceceke twumve iki ingingo nyamukuru bazanye hano. Gushwana nta kintu biri butange, gushwana nta kintu biri buze gukemura hano. Ati ndabona mwese rero gufata umwanzuro byabananiye, ndabona igisigaro nyine nkanjye njyewe nta ruhande nshaka kubogamiraho aka kanya. Yego nyine ndababaye kuba umwuzukuru yaragiye, ariko nanone reka tubanze dufata umwanzuro w'ibintu biri bubere hano, dufata umwanzuro w'icyabazanye ndetse n'icyabagaruye. Ubundi mwagarutse kugira ngo bigende bite? ari kubaza nyine mu gihe ko bari gusakuza gutyo Isabelle we yatuje. Isabelle nta kivugira agira, nta murumuna wagira ngo yamuvugira, nta mukuru wagira ngo yamuvugira, nta mubyeyi agira ngo yamuvugira. Ni umuntu nyine ucecetse utuje we, nyine nta kintu afite cyo kuvuga, nyine biba byamurenze. bo bari kwicara nyine akareba akarira, amarira akajenga mu maso, ariko nyine nta kindi kintu yakora, nyine nta kintu na kimwe afite cyo gukora. Icyo ni uguceceka nyine agatuza, kuko bose bamuviriye rimwe. Uri kumva mama arava ku ruhande rumwe, papa agaterera ku rundi, John n'umugabo agaterera ku rundi. Byibura umuntu umuhagazeho ni Aime, niwe ugerageza kumuvugira. Nta bundi muntu mu muryango mu bantu tumaze kumenya wagerageje kumuvugira, byibura n'inshuti ye na ya nshuti yiwe twabonye ko nayimuca inyuma n'umugabo we. Ubwo uri kumva nyine we ari hagati mu rurimi, nta kintu cyo kuvuga, ntaki. Noneho ubwo rero Isabelle nako papa yafashe umwanzuro, aravuga ati Isabelle nawe tubwire ukuntu bino bintu byumva, tubwire nyine uko wowe ubishaka. Isabelle nyine yaratangira aravuga ati rero papa ntabwo rwose nifuza kubera umutwaro hano, nanjye ntabwo nanze kubyara, nanjye ntabwo nanze kuba mfite umwana wanyita mama, ntabwo nishimira ko reka mpora ntungana, mpora nuko cyangwa se mpora mbwirwa nabi, nanjye ntabwo ari njye mba mbishaka. Ahubwo nyine nuko wasanga ari uko igihe kitaragera, wasanga ari uko igihe nyine wenda nyine wasanga ari uko umwanzi abishaka, wasanga agira ngo tujye duhora twirirwa dushwana. Mu gihe kivuga gutyo nyine nyirabukwe ahita avuga ati zibaho ngaho, ati nuko umwanzi abishaka cyangwa nuko utabyara wangumba we, waje kundumbiriza umwana, waje gutuma umwana wanjye atazabyara. Papa nawe ahita avuga ati rero nawe ndakwiyamye, mbabarira uceceke. Nahaye umwanzuro Isabelle, nahaye ijambo Isabelle, ntabwo ari we nahaye ijambo, wowe ndagusabye ceceka. Igihe cyawe nikigera, umwanya wawe nawe urawubona uvuge. Ndashaka kumva Isabelle hano, niwe nkeneye kumva. Rero muceceke, abandi mwese uwo nahaye ijambo ceceke, mumbabarire kandi ndabibasabye. Kandi wumva adashaka kunyumva, wumva adashaka kugendera ku mategeko yanjye, ku mabwiriza ndibutanga hano, mwese uko muri hano, mwese muri hasi y'ibirenge byanjye. Wowe uri umwana wanjye, uyu ni umwana wanjye, wowe uri umugore wanjye, uyu ni umukazana wanjye. Rero wumva afite ijambo rirenze aho ngaho, wumva afite ukuntu nduta, asohoka ajya hanze, ajya ahandi, ajya kubwiriza, ajya kuvuga iby'ahandi. Yego hano ndi mu rugo rwanyu, ariko nanone ni njye mukuru w'umuryango, mugomba kunyuba. Rero wa mudamu we, niba udashaka kumva ibintu ndi kuvuga cyangwa se udashaka kugendera ku mategeko ari hano, usohoke ugende, nta bindi bintu byinshi tuvugana. Noneho ubwo nyine nyirabukwe yarasiwa Isabelle yaracecetse, aravuga ati nta kibazo, ngo nakomeza avuge, nakomeza rokotwa ibyarokotwa. Noneho ubwo Isabelle aravuga ati rwose ngewe nanjye birambabaza kuba nta mwana mfite, kuba ntafite umuntu. Eriga wenda nabe na John, wenda afite mama, afite umuvandimwe wiwe, afite papa wiwe, afite nyine na mushiki wenda nubwo adakunze kuba hari, ariko arabafite. Ariko ngewe nta muntu n'umwe mfite. Ati uri kumva njye ari njye waba wishimiye kuba nta muntu n'umwe wo mu muryango mfite? Uri kumva ari njye muntu waba wishimiye kuba nta mama, kubaho nta papa, kubaho nta mushiki wanjye, nta mukuru wanjye, kubaho nta murumuna wanjye, kubaho nta musaza wanjye, kubaho nta muntu n'umwe nzi mu muryango? Uri kumva byibura njye mbonye uwo mwana, mbashije kubona byibura uwo mwana, uzajya uvuga ati uyu muntu ntazajya mvuga ati uyu muntu ni uwo mu muryango wanjye, byibura niwe muntu rukumbi mfite mu muryango wanjye. Uri kumva njye byambabaza, uri kumva njyewe, uri kumva njye ntabyishimiye, nanjye rega ndababaye nuko byibura njyewe mudashaka kunyumva, mutama ubwo burenganzira bwo kubabara. Ariko se ndababara njye ninde wampoza ko ntawe wakamujije no kwirirwa ntukana, no kwirirwa nsereza, no kwirirwa nshira mu maso, ndavuga undi wese uvuye hirya ati
wa kigore w'ikingumba, ndavuga nyine n'ubundi se nanabwira nde byibura nabe na wenda na Eme wenda agerageza kunyumva atari nawe mugabo wanshatse, atari nawe mugabo tubana, atari nyine we atanazi n'ibyanjye by'umugabo wanjye wansezeranyije kuzamba hafi mu byiza no mu bibi, wereka da ni nko kwirirwa ncira mu maso, icyo mvuze cyose igenda wangumba wikindi wawe mugore utabyara, ati sunga ubuko njyewe nabigira nte, njyewe icyo mfite gukora niki, ati icyo mfite gukora nyine no guceceka nkakira urwaje, yego pe ntabwo nje kuba imbogamizi muri uru rugo, niba rwose mutanshaka nk'umuntu wanyu, njyewe rwose ntabwo nirirwa ngorana, nta nubwo nshaka kugora Eme ngo wenda mushwanishe n'umuryango wiwe, cyane ko wenda ubu turi gushwana n'umugabo wanjye, tujya kumenyana ntiyari ahari, tujya gusezerana ku bana cyangwa se tujya kumvikana ku bana ntiyari ahari, ibi twanyuranyemo mbere, ibyo twanyuranyemo ibyiza, icyatumye wenda mugabo wanjye John nkunda ntabwo nyine byose Eme yarabizi, nta nubwo nta nubwo nyine yari ahari wenda tugira ibyo dusezerana, rero nta mpamvu yo kugira ngo ajye kwitambika hagati yanjye na John cyangwa se hagati y'urukundo rwacu, ejo bitazatuma nawe ashwana n'umuryango we. Ndabizi ko kubaho nta muryango ufite, ninjye muntu bizi, ninjye muntu byumva. Ndabashimira rero kuba mwaramfashije, ndabashimira kuba mwaranyakiye mu muryango wanyu, ndabashimira byibura no kuba mwarampaye agaciro, byibura n'umunsi n'umwe mukankundira ubukwe, byibura ndabashimira ko byibura bwa rimwe nigeze kubaho nyine numva mfite umuryango, nigeze kuba mfiteho umuryango, ariko nyine niba mutakinshaka, niba mutakinkeneye pe, ntabwo nakwirirwa ngorana. Ibyo mwampaye ndabishima, ibyo mwampaye ndabyishimira, kandi ndabashimira rwose, ndabashimira mbikuye ku mutima. Niba mwumva pe ari aho ngeze ari aho kubacumuza, kugira ngo njye nkomeza mbabere umutwaro, njye nkomeza mbabere ikigeragezo, uciye ahangaha acumure kubera njyewe, ntuke yacumure, uvuze n'abacumure kubera njyewe, n'ukuri kw'Imana pe nakwemera kugira ngo nkomeze mbe umutwaro kuri mwebwe, nkigendera nyine nzagwa ahandi, ninshake nzapfe, ninshake nzagire ne, nta kibazo pe. Noneho mu gihe kivuga gutya Emera avuga ati huye ntawe ugomba kugenda, uru ni urugo rwawe, uraruvamo ujye hehe, urava hano ujye hehe, ati ku mama ntaguma muri ibi bintu muri gukora, papa ntaguma muri ibi bintu muri gukora. Mu gihe bari kuvuga gutyo John we yabuze icyo avuga, yabuze icyo akora, ariko nyine mu kwihagarara aravuga ati hoya nagende, arashaka kugenda nagende pe, ati nanjye nabibonye kare, naramubwiye ati nagende, ati cyane ariko se ubundi njye nakwishimira kubana n'umuntu utabyara gute, kandi njyewe ngerageza uko nshoboye kose, mbizi ko mbyara, mbizi ko nkeneye umwana, ati ntabwo byashoboka rwose nagende. Noneho mu kuvuga gutyo Emera aramubwira ati ariko ndabibona ko byanga binoga ibintu uzabyicuza kandi uzabyicuza inshuro ebyiri, kandi mu gihe uzaba uri kwicuza nizere ko mama azakuba hafi, nyine ucyagiye uzaba ibintu nyine wataye umutwe uri kwicuza, nizere ko ubwo mama azaba ari uzagushakira umugore, nizere ko mama ari uzagufasha muri ibi bintu uzaba urimo, ati na papa ariko nawe azagufasha, kuko nawe mba mbona nta kintu akora, mba mbona nabo ari ahangaha nyine yasamye gusa, nyine ngo ni umukuru w'umuryango. Ubundi umukuru w'umuryango, uri mukuru w'umuryango nyabaki utabasha gufata umwana wawe w'ikigoryi ngo umukontorore, uri mukuru w'umuryango utabasha gufata umugore wawe udashobotse ngo umukontorore. Ibi bintu njye ntabwo mbyumva, njye sinzi n'ukuntu bana risaze mu muryango nk'uyu nguyu, ati umuryango utaha agaciro ikiremwa muntu, umuryango utabasha kumva umuntu ngo amuhe agaciro kiwe, amuhe icyubahiro kiwagenewe. Ati ibintu ntabwo mbyumva, ati mureke duhamagare na mushiki wacu, byibura n'abagira ikintu abivugaho, byibura yego wenda njyewe nshyigikiye Isabella, ngenda ndumva yaguma hano, wenda mwe uwo papa nawe mama nawe mukuru wanjye mwese muri kumva ko nuza Isabella yava hano, ati basi reka duhamagare na mushiki wacu, atubwire ukuntu bigomba kugenda, kuko nawe ni umuntu wo mu muryango. Nyina aravuga ati hoya mwihorera, uwo nguwo ntabwo ari mu kibazo cyacu, uwo nguwo n'ubundi yibereye hanze ari kwiga, ari mu masomo yiwe, reka tutamuvangira. Noneho kuko
nyine impamvu nyine abizi, impamvu nyine ari kuvuga batabavangira, arabizi ko mushiki w'abo bana be akunda Isabella cyane, arabizi ko nyine haramutse yumvishe ko hari ikibazo cya Isabella nyine kiri kuvuga ngo Isabella ngo agomba kuva aho ngaho, birashoboka ko byamwafekita no ku masomo yiwe, ugasanga amasomo yiwe aratsinzwe. Barabimuhishe, bamuhishe buri kimwe cyose, ndetse banamuhishe yuko inda yavuyemo. Ntabwo bashaka kubimubwira kuko nyine bazi ko nyine byahita bimugiraho ikibazo, kuko akunda Isabella cyane, nyine amukunda nka mukuru wiwe, nyine ni umugira inama. Kandi Isabella ni n'umwana mwiza, uri kumva ko uretse John, uretse na nyirabukwe na sebukwe bakeneye urubyaro, ariko yafashije, ni umuntu nyine uri sociable, usanzwe akundana cyane na Aime, agakundana cyane n'uwo muntu n'uwo mushiki wabo, nyine n'umuntu wabo byatari. Ubwo rero ntabwo bashaka kumugaruka uwo mwana kumuzana muri ibyo bibazo. Ubwo rero Isabella yavuze ati rero yemereka nkubwiza ukuri, wikwirirwa undwanira, kuko ntabwo ari we mugabo twashakanye, ntabwo ari we twakundanye, nta nubwo ari we twabanye. Ati reka aho kugira ngo n'ubundi dukemure ibibazo byakakanye ejo hazaza ibindi, ahubwo reka mfata umwanzuro, njye nari nje kubasezeraho, iyi mireho ndayirambiwe kuvuga gutyo. Yego nta hantu mfite nibuge, nta epfo nta ruguru, yewe nta n'amafaranga mfite, ariko ahangaha ngomba kuhava, kuko kugira ngo nzatume umuntu arwana n'undi, cyangwa kugira nzatume umuntu aserera n'undi, ubu buzima rwose ngomba kubuvamo. Nakwiyahura, nagira ute, nagira nte, ariko ngomba kuva muri ubu buzima. Murabeho kandi muzagira ibihe byiza, kandi muzatunganirwe. Ndagiye n'ukuri kw'Imana, musigare mugire ibihe byiza. Nyine ubwo Isabella aragiye, ese biraza kurangira gute? Ese John arumva amaganya yiwe mugarure? Ese papa wabo aragira ikintu akora? Ese emewe biragenda bite? Akunda amatsiko usigaranye yazashira, uretse gukurikirana kandi gace.